ahita arya ifoto ntagapanika arya ifoto bino babyita kineneko dore gusohoka mu gihugu cy'abanzi waninenetse sha narakubwiye ngo mu makosa yose ukora ntuzagutwe kurya ifoto. Umwana yasohotse mu gihugu cy'abandi ariye n'ifoto dore kineneko dore ifoto dore umuteguro biranya. Roki Kirabiranya ni umwe mu bafite izina rikunda kuvugwa cyane mu myidagaduro mu Rwanda kubera ubuhanga bwe mu gusobanura filime bwamuhesheje ubukaka n'ubushongore maze bamugira icyamamare mu Rwanda ndetse no hanze muri Afurika muri rusange. Bamwe usanga bamwita Roki Kirabiranya, abandi Roki Kimomo n'ibyo usanga ari baba mu bitekerezo. We yiyita Miseke igoroye, inyangamugayo ryahamye, umuyobozi w'agasobanuye ndetse n'ayandi menshi. Avuga ko bamumenye batamugereranya, abamumenye ntibamushidikanyaho ndetse n'icyamamare mu byamamare mu Rwanda. Gusa byose iyo tugiye kuvuga muri iki kiganiro nimunyemerere tuvuge ku buzima bw'ingi bwa Roki Kirabiranya, umuntu uzwi n'abana, urubyiruko ndetse n'abasheshe akanguhe. Roki Kirabiranya yavutse ku itariki 24 Kanama mu mwaka w'1991. Yavukiye i Kigali ku Muhima, ababyeyi bamwita Uwizeyimana Marco. Ni umwana w'imfura mu muryango w'abana babiri ari bo Roki Kirabiranya ndetse n'umuvandimwe we bahuje umwuga Savimbi. Gusa nubwo Uwizeyimana Marco cyangwa Roki yavukiye ku Muhima siho yakuriye kuko yakuriye hakurya mu Gasyata, akaba ari naho yize amashuri abanza. Yakomereje muri St Joseph Kabgayi maze mu mwaka wa 2012 nibwo yasoje amashuri ye asuzumya amanota meza. Kubera amanota meza yari afite yahise abona buruse ajya kwiga muri kaminuza muri IPRC y'Iburasirazuba. Maze mu mwaka wa 2017 nibwo Roki Kuyungutuzi yasoje amashuri ye. Nubwo Roki yasoje amashuri mu mwaka wa 2017 we yatangiye gusobanura filime mu mwaka wa 2015 ubwo yari muri kaminuza y'Iburasirazuba muri IPRC aho yigaga iby'ikoranabuhanga. Muri 2016 nibwo yahawe ikaze muri African Movie Market, ari naho yamamariye kuri ubu ngubu akabazwi n'abana, urubyiruko ndetse n'abasheshe akanguhe. Nyuma y'umwaka umwe asoje amashuri ye nawe yahise ashinga kampani ye ayita Roki Entertainment, yari ifite intego yo kuzamura impano z'abatari bake, iz'abahanzi, kwamamaza ndetse n'ubukerarugendo. Nubwo Roki yabaye umukire binyuze mu mwuga wo gusobanura filime, ariko ntibyahujije gukomwa mu nkokora na Federasiyo ya Sinema mu Rwanda. Iyi Federasiyo ya Sinema mu Rwanda yashatse guhagarika agasobanuye mu gihugu cy'u Rwanda, ivuga ko katujuje ibisabwa byo gukorera mu Rwanda. Ndetse Federasiyo kandi yavugaga ko agasobanuye mu Rwanda gatuma filime nyarwanda zidatera imbere, zigasigazwa inyuma nk'amateka. Roki Kirabiranya wari Visi Perezida w'agasobanuye mu Rwanda yavuze ko ibyo Federasiyo irimo gukora ari ubujiji bukabije. Mu ijambo yasohoye yamagana igitekerezo cyo guhagarika agasobanuye mu Rwanda, yavuze ko nubwo bashaka guhagarika agasobanuye mu Rwanda byaba bisa nko kuvuga ngo barahagarika guhinga umuceri kugira ngo ibiraya nabyo bizabone bizamuke, bizabone bibone abakiriya. Yakomeje anyomoza ibingibi maze birangira batsinze koko. Tugarutse ku buzima nkingi bwa Roki Kirabiranya, mu mwaka wa 2019 yabashije kwegukana igihembo cya Made in Rwanda agitwarana abasore harimo nka John Yagiti, Sankara ndetse na Savimbi. Mu 2020 mu bihembo bya Choice Award yatowe mu bafite ijwi rikwira hose ku mbuga nkoranyambaga. Mu 2021 yagiye mu bihembo bya Inganji Award, gusa ntiyagize amahirwe kuko yaba atabashije kugitwara, ariko yari yagiye kubihatanira. Roki Kirabiranya ntabwo atunzwe n'umwuga wo gusobanura filime gusa kuko atunzwe no kwamamaza ndetse akanabatunganya filime, harimo nk'iyo yakoze ayita Umujinya w'umusirikare, yaciye ibintu biracika hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse ikaba yarageze no hanze yacyo. Ibyegeranyo nabyo uyu musore arabikora kuko bikundwa na benshi cyane bitewe n'ijwi akoresha, amagambo aba arimo, haba y'ubwenge ndetse n'ibindi byinshi. Kuko ukundwa n'abakobwa batari bake, ubuzima bwe bwose ntabwo higeze hamenyekana nk'ababa afite umuntu uganuga. Uvuze ku mateka ya Roki Kirabiranya bwakwira bugacya, niba hari undi muntu waba ukeneye ko twaza gukoreraho muri iki kiganiro cya The History Media, twaza gukoreraho ubutaha.
kuri YouTube channel twitwa Iby'ingenzi TV, reka tugusaba umusanzu wo gukora subscribe kuko aribyo bizadutera akanyabugabo mu byo dukora byose. Ngedi Etienne, urugero rw'Imana, mukomeze mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane.